Bakunzi ba B Plus TV uyu ni umwanya tugiye kubagezaho amakuru mu Kinyarwanda ni amakuru mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Imana yahari Jacques ku buhanga bw'ibyuma ndi kumwe na Christian ndetse na Irakoze Passy reka tubahe ikaze ku makuru yacu duhere ku ngingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho abadepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda basabye ko ikiruhuko cy'umugore wabyaye gishobora kugezwa ku mezi atandatu ni mu gihe umugabo ufite umugore wabyaye wazajya ahabwa ikiruhuko cy'ukwezi kivuye ku misi ine mu makuru avugwa mu karere Rwanda ruherereremo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo impunzi z'abarundi ziri mu nkambi ya Lusenda iri muri Republika ya Demokarasi ya Kongo zongeye guhabwa inkunga y'amafaranga yo kugura ibiribwa nyuma y'amezi atatu izo mpunzi zari zimaze zidahabwa iyo mfashanyo naho hanze y'u Rwanda n'ukubaga hanze umugabane wa Afrika mu Bwongereza Boris Johnson wahoze ari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza yemeye ko yabeshye abadepite ku bijyanye n'iyubahirizwa ry'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 reka mu mwanya tuze tugezaho amakuru ku buryo burambuye Reka tubahe ikaze ku makuru yacu mu Kinyarwanda ku buryo burambuye n'amakuru tugiye kubagezaho nk'uko nari maze kubibabwira duhereye kuyavugwa hano mu Rwanda abadepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda bagaragaje icyifuzo cy'uko ikiruhuko gihabwa umukozi w'umugore wabyaye cyakongerwa kikava ku byumweru 12 kikagera ku mezi 6 ndetse n'igihabwa umugabo kikava ku minsi 4 kikagera ku kwezi ni ibitekerezo byatanzwe n'abadepite bagize komisiyo y'imibereho y'abaturage kuwa mbere tariki ya 21 Werurwe ubwo batangiraga gusuzuma umushinga w'itegeko rihindura itegeko rigenga umurimo hano mu Rwanda no umushinga w'itegeko rihindura itegeko ry'umurimo mu Rwanda ryo mwaka w'ibihumbi 2018 harimo no kwemeza ingingo zijyanye n'impinduka ku masaha y'akazi n'ikiruhuko muri rusange ubusanzwe itegeko ry'umurimo riteganya ikiruhuko cy'ibyumweru 12 gusa ku mukozi w'umugore wabyaye mu gihe umugabo rimutegeka iminsi ine gusa abadepite bagaragaje ko impamvu bifuza ko hongerwa igihe cy'ikiruhuko ari mu rwego rwo kongerera umwanya ababyeyi bamarana n'umwana hagamijwe kwita ku muryango uburere n'uburezi bw'umwana Perezida wa komisiyo y'imibereho myiza mu mutwe wa depite wa Marie Odette ashimangira ko izi ngingo zisaba ibiganiro byimbitse depite wa Marie agaragaza ko bizagenderwaho bizashingira ku nyungu umuturage abifitemo muri rusange minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo mu Rwanda rwa Nyindo Kayirangwa Fomfana avuga ko ibitekerezo bizakomeza kuganirwaho n'izindi nzego bireba zirimo izifite mu nshingano ubwiteganyirize minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo itanga inama uko iki kiruko cyakongerwa mu bihe bya vuba cyangwa se bitinze byanajyanishwa n'ubukangurambaga bugamije koko gutuma umubyeyi w'umugabo akoresha ibikwiye ikiruko ahabwa aho kugikoresha nk'ikiruko cyo kwishimisha ko yabyaye gusa ahubwo akagikoresha yita ku ruhinja na nyina Dukomeje n'amakuru yacu kuri uyu wa gatatu Kigali yateraniye inama isanzwe ihuza abaforomo n'ababyaza bo mu bice bitandukanye by'isi igamije kurebera hamwe ibibazo bagenda bahura nabyo niyo nkuru Mari Polo ibindi kuri inkuru arabitugezaho Muri inama kandi umuyobozi w'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda aranemiyo Andre arasobanura icyatumye bategura inama n'ibyo bagomba kwibandaho Inama ubundi ni profession seminar ni inama dusanzwe dukora buri mwaka uretse ko yari yarahagaze kubera ikibazo cya COVID abantu batashaka guhura ni inama duhuriramo nk'abahugu bimwe byo muri Afrika n'ibindi by'i Burayi tukaganira mu by'ukuri ku mwuga wacu ku iterambere ryawo n'ibibazo duhura na byo mu mwuga wacu uyu munsi wa none rero inama yabereye Kigali twayikoze tuganira cyane cyane kuri dokima ya WHO OMS ita a global strategic directions for nursing and midwifery ukuvuga ngo ni imirongo ngenderwaho OMS yashyizeho ifasha ibihugu kugira ngo iteze imbere umwuga w'uforomo n'ububyaza mu bihugu byabo iyo dokima igomba kuba implemented mu mwaka wa 2021 2025 twariho tureba rero ibihugu byacu tugeze hehe mu kugira ngo dushyire mu bikorwa ibiri muri iyo dokima ndetse tunareba
n'ibibazo byagiye bibonekamo kugira ngo turebe uko twaha advice cyangwa se twaganira na government zacu uko iyo dokima yagombye kujya mu bikorwa cyane cyane kwigaragaza uburyo umwuga wacu wagombye gutera imbere haba mu bijyanye n'imyigire haba mu bijyanye no ku abize bagomba kubona imirimo ndetse no kugira ngo abafomu n'ababyaza baboneke mu nzego zifata ibyemezo ndetse no kureba uburyo twazamura aha abantu bakorera service delivery ni ibyo ngibyo uko ari bine rero ya dokima ivugaho rero niyo turo tuganiraho n'ibindi bibazo bindi byo mu gwacu akomeza agaragaza ko kuri ubu mu Rwanda hakiri umubare muke w'abaforomo ndetse n'ababyaza anasaba ko bagakwiye kugira urwego rubahagarariye muri ministeri y'ubuzima cyambere basaba kugabanya cost y'imyigire cost of education kumuforomo ubu ngubu kwiga byibuze biramusaba hagati ya miliyoni 12 na 15 aho ni amafaranga menshi cyane ugereranyije n'ubuzima bw'umunyarwanda uko bumeze imiryango yacu kuteye urumva birasaba yuko cost y'imyigire y'umuforomo igabanuka n'umubyaza cyane ku buryo mbega leta ibishyiramo imbaraga ku buryo umuforomo cyangwa umubyaza ajya kwiga bitamuhenze tukaba twafata abaforomo n'ababyaza abakandida prive bakaza bakiga atari gusa ya groupe y'abantu bahabwa bourse na leta kuko ni bake cyane ikindi cya kabiri bikinira ko hazamurwa bije ya employment ya from now jazz na bamwe de training ze bagombye kwinjira mu mirimo bagakora kubuye dushyiraho strategy za retention zituma abantu batava mu mwuga ngo bagende kuko turabona ko abanasi bacu benshi n'ababyaza bagenda bava mu mwuga bageze muri sekiteri cyangwa se bagenda hanze y'igihugu gushaka zikora ko akazi karahari kabo ntabwo turabona nabyo cyari ikibazo twariho tukiganiraho na PS dukeneye mu byukuri kubona urwego duhagararira si no kutuvugira duhagararira dukorera planification udukorera kureba ibibazo bihari uburyo bwiyakemuka mu rwego rwa decision making kuri ministeri y'ubuzima ubundi ibindi bihugu byinshi muri Afurika bifite aho bita chief nursing officer cyangwa se direction ya nursing na midwifery rero urugo turacyakeneye n'ubugugu turacyakeneye ubwo buvugizi biteganyijwe ko inama izamara iminsi igera kuri 3 hari ibibazo abaforomo n'ababyaza bahoraga nabyo bizaba byagabanutse ni inkuru ya B+ TV Ngendi Marie Paul Niyonkuru. Arakoze cyane niyo nkuru Marie Paul kubwiye nkuru amaze kutugezaho kubijyanye n'abaforomo n'ababyaza hano mu Rwanda turacyarimo kuravugwa hano mu Rwanda bamwe mu batuye mudugudu wa Makaba mu kagari ka Kabuye mu murenge wa Jabana ni mu karere ka Gasabo hano mu mujyi wa Kigali barasaba ubuyobozi kubegereza amazi meza kuko ayo bari bafite yatwawe na ruhurura none bakaba n'amazi meza bafite Louis Patrick Muhirwa yadukusanyirije ibindi kubijyanye n'iyi nkuru. Abifuza gufashwa gukemura ikibazo cy'amazi gituma mu gihe cy'imvura bava mu mazi yatubamye n'abatuye mu mudugudu wa Makaba mu kagari ka Kabuye umurenge wa Jabana ho mu karere ka Gasabo ibintu basaba babihereye ku kuba ngo n'amazi meza afatiye ku muyoboro mugari wa Wasake bafite ndetse ngo nivomo bafite risanzwe iyi imvura iguye amazi ahinduka ibiziba bayavoma bikabaviramo indwara zituruka ku kunywa amazi mabi nkuko bigarukwaho na bamwe muri bo. Mbere twari dufite umugezi wubakiye ukoteye neza unakoteye n'amatiyo y'amazi meza ni ruhurura yawangije dusigara nta mugezi dufite biba ngombwa ko twihangira udusoko aho amazi yagiye ayobera tukihangira biba ngombwa rero ko tuvoma kuri ubu bibonye dukomerezaho tuyanywa bitewe n'uko ameze nta handi twayakura ubundi twaba dukeneye wenda ameza ho gato tukajya karuruma kuvoma kuko hariyo za robine no kuba yakwangiza abana bagahora n'uburwayi butandukanye ibyo byo tuba tubyiteguye ko tuyanywa cyangwa tuyaha abana ari butugireho ingaruka ntabwo tuyateka kuko kubona ibyayateka biratugora wadukorera ubuvugizi ayo mazi tukaba twayabona wenda bakaba baduha ubufasha ku buryo hagaruka nk'ivomo twahoranye mbere ko mbere nta kibazo twari dufite yari yubakiye neza tuyahuriraho hakurya no hakuna nta kibazo cy'amazi dufite nyine kuko umugezi wagiye tuvumanuka ruruma kuko nako n'amazi tubasha kubona kuko umugezi ubona ko wagiye tubasha kubona amazi tuba nyine ko mwadukorera umugezi tukajya tubasha kuvoma kuko niba utumye umwana amazi kuvoma
bakayabaye nk'icyondo tugenda mwadukora nk'umugezi tubasha kubona amazi meza mbere ko dufite robine iragenda ariko z'indwara zo ni indwara nk'izindi ariko iyo tuyavomye na turateka kereka wenda tubonye nka iwasika dukurira amazi kuko ruguru hari ahantu ho gufatira amazi ntabwo byaba ari byiza bakabafasha kuboneka bakavoma amazi meza yo kunywa kuko urabona bari kuvoma amazi mabi asa nabi bihorera ariko babonye amazi meza kandi ubuzima bwiza no kugira amazi meza ubwo rero ndumva mwatuvugira ku ruhande rw'ubuyobozi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari aba baturage batuyemo ku murongo wa telefone avuga ko iki kibazo cy'amazi kiri gushakirwa umuti ku buryo yizeza aba baturage ko mu gihe kitarambye kizaba cyakemutse niba warahageze ngira ngo wabonye ko barimo hari umushinga urimo no kuyakora n'ubwo hatari yahagira neza ariko ngira ngo wabonye barimo gutunganya imiyoboro bagiye kuyashyiramo niba warahageze aho ngaho rwose ni igikorwa kimaze iminsi bakora icyo cyo kiri mu nzira gukemuka kirahari ubu ndakubwira ibyo nzi kirahari uwo mushinga urahari barimo gucukura bashyiramo amatiyo y'amazi gutambika gusa ntikirarangira ngo bashyiremo amazi ariko kirimo gukora ikibazo cyo kutagira amazi meza kimaze kugaragara henshi mu gihugu ibisaba ko leta ku bufatanye n'abafatanyabikorwa bayo bashyira imbaraga mu kugeza amazi meza ku baturage kugira ngo intego leta yihaye yuko mu mwaka wa 2024 abanyarwanda bose bazaba bagerwaho n'amazi meza ibashe kugerwaho uko bikwiye Ngenderwa Patrick Muhirwa B+ TV mu mujyi wa Kigali Arakoze cyane Louis Patrick Muhirwa mu makuru yacu n'ubundi tukiri muri umurenge wa Jabana mu karere ka Gasabo hari ku munsi w'ejo abagizi banabi bataramenyekana bibye inka ya Nkunda Baza Maritini yari yarahawe muri gahunda ya Girinka mu kagari ka Ngiryi mudugudu wa Kiberinka bayibagira mu ishyamba abaturage bavuga ko ikibazo cy'ubujura bubarembeje bagasaba ubuyobozi ko bashyira imbaraga mu kurwanya aba bakora ubujura baganwa dinari ka akomeze n'inkuru ku buryo burambuye ufite bano bajura nyine babatumere nawe batuzengereje guhera mu masaha 11 igihe twahagereye abo mutwara sibo nta mudogodo nta wakagari nta baturutse ku murenge ubwo urumva kandi Maritine Bibyinka yageze ku murenge mu gitondo kare kare hagombye kuba hageze umuntu yabo wo kuri ribu yabo wahe ariko wapi ibi byawe mu rukerera rwo kuri wa kabiri tariki ya 21 kwezi kwa gatatu mwaka 2023 inka y'umuturage yari yarahawe muri Girinka yabanje kunyuzwa inyera mu cyamo ikajyanwa n'abagizi ba nabi batari bamenyekana bagera hepfo munsi y'umuhanda mu ishyamba rya leta bakayitsindaho igihe biri mu ntuza mu murima wa ntuza Saverina atandika munsi yo kwa bakamunyu muri ka gahanda ukagera kuri wa muhanda umanuka kwa ntuza kandi abanganye imana bahita bayimanura amano mu ishyamba ubwo B+ TV yageraga aho habereye iki kibazo twasanze abaturage bashungamiye igihanga cy'inka n'igikanka ndetse n'inyama zo mu nda abibyinka bari bataye aho agahinda ariko badutangariza uko bageze kuri iki gikanka n'ukuntu iyi nka yabuze zazanye twahuye nabyo ni uko batwibye bakaba bagiye mu ishyamba rya leta uwo muntu waruje gukama iyo nka bapfumuye urugo abura nyine inka nibwo rero inka bayijyanye nyine nibwo ahamagaye ba nyir'urugo ati inka bayitwaye ubwo nibwo abaturage rero bose babimenye barakurikiraho binono byagiye binyura nibwo baje rero basanga bayibagiye hano nibwo twese twahuriye rero turaza turareba dusanga bayijyanye hasigaye ibiriye icyo bano bajura nyine babatumere nawe batuzengereje iyi nk'ukuntu bayigeze ko baze bagatema urugo bamara gutema urugo niba bari baduhubitse ko ntabizi ko uyu muvandimwe wanjye tuva indi mwaka akabato bahise bayitwara nyine bakaza bakayibagira hano tugakurikira amanono yayo tukaza tugasanga amagufwa hano babayivovoye hari ikindi kintu wongera ngo twari kubikora usibye ko yagiye kubureba abayobozi nigira inka bari bamuhaye kugira ngo ijye ajye ayikamibwa ngewe byambabaje kuba inka ari inka yagira inka yari yamuhaye kugira ngo najye abone uko aziturira abandi yari yagize neza irabyara umwana wayo uza gupfa none ubwo igeze aho kugira ngo ibangurirwe none inka yahuye n'ibisambo birayirya
kubari inka y'umuturanyi rero ibingibi bisobanura kuba basanga ntacyo ufite nawe bakakwica jyewe ndabona inka yagiye yabaye igitambo cye mbese aba baturage baje kwifatira mu gihango inzego bwite za leta kubera yuko iyi nka yabuze mu masaha ya saa kumi n'imwe za mu gitondo bakihutira kumenyesha ubuyobozi bikaba bigeze saa tanu za kumanywa nta muyobozi cyangwa umunyerondo urahagera ikibazo gihari urabona bigeze saa sita nta muyobozi n'umwe urahagera uretse wenda ayo makuru bahawe none se ubwo abaturage bakorotiriye izi nyama urumva bari buzihanganire bavuga ko bashaka kuzishyushyamo amazi ubwo urumva ni ikibazo hakaba hari ushinzwe umutekano cyangwa hari umuyobozi uhagaze hano mpaka veterineri aje agategeka ko izo nyama bazitwika cyangwa bakazitaba guhera mu masaha kumi n'imwe igihe twahagereye haba umutwara sibo nta mudugudu nta w'akagari nta baturutse ku murenge ubwo urumva kandi Maritini bibye inka yageze ku murenge mu gitondo kare kare hagombye kuba hageze umuntu yabo wo kuri ribu yabo wahe ariko wa aba baturage bavuga ko bakagombye guhabwa uburenganzira bakabagiza inyama kuko ngo kuva zirimo gutuma urusazi ari ikimenyetso zimusiga cyuko aba bagizi ba nabi bayibazi bayisize batayihumanyije isazi zagiyeho ntizigomba gupfa kandi twayisengeye ntacyo tugomba kuba twayirya ntacyo twaba ntabwo yahumanyijwe mu izina rya Yesu sazi ni veterineri ya mbere iyo basiga bayihumanyije n'ubundi bari kugira gute insazi yari kuzayigwaho igahita ipfa nta kibazo bakuyeho amafiro yabo barirukanka nuko ziriya nyama zo nta kintu zibaye nimushaka mutubwire tujye kwishyurizamo amazi aha kandi aba baturage bavuga ko ikibazo cy'umutekano mu cy'ubujura umaze gufata indi ntera muri aka gace ngo dore ko bashingira ku kuba muri iyi minsi hari undi muturage uherutse kwibwa imbwa ariko se ubu nabigenza gute mwana wa none se ubu bujura nyine bwibye iyo mbwa n'iyo mbwa bibye niyo mukuru wanjye uri agarasiyani muri iyi minsi ishize yari yanabwaguye ubu bwana butanu twabibwirwa n'ikizi ntabwo tubizi mu izina rya Yesu ku murongo wa telefoni ubwo twahamagaraga nyiri iyi nka yadutangarije ko ari kumwe na veterineri ari nayo ubwo yahitagamo buza kuvugana n'itangazamakuru ku murenge kubonana na veterineri w'umurenge ndumva mpamagaye aya makuru yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas avuga ko kino kibazo bamaze kukimenya kandi ko bagiye kugikurikirana ikibazo twakimenye kandi inzego z'umutekano mbere yuko twebwe tuza nk'ubuyobozi hari ibanziriza ibyo ngibyo kuko dushobora no kudakoresha inama iyi nama ikaba yanayobya iperereza ariko ikibazo turakizi ntimpamye ko kugira ngo abaturage bamenye ko inzego zibirimo ari uko polisi iza bakayibona ribi bakayibona kuko n'ubu bajura bari muri abo baturage iyi gahunda gira inka ni gahunda ya leta hari inzego rero zihita zitangiye gukurikirana kugira ngo hamenyekane ababigizemo uruhare naho ku kijyanye n'umutekano muke bwana Shema Jonas avuga ko agiye gukorwa iperereza ku baba bibye iyi nka bakanayibagira mu ishyamba ngo ariko nta perereza ryakorwa ku bujura bw'iriya mbwa ntabwo mpamya yuko umurenge wa Jabana ubangamiwe n'umutekano mukeya ntabwo ari byo n'inzi ibyo bibimbwa iperereza ririmo riri gukorwa ku nka ariko nta gitunze gukora ku mbwa iyi ni B+ TV abaganwa dini igihe ubizi neza ko ubukwe buba rimwe gusa kandi ko nta mahirwe yo gukosora ibitaragenze neza iki ni cyo gihe ngo wisunge abatazagutenguha bazobereye mu gutegura ubukwe n'ibindi birori bigasigara mu mitima y'ababitashye aba nta bandi ni Nolan Shop muri Nolan Shop murasanga amakanzu meza y'abageni ayo kwambara mu birori bitandukanye amakostime meza ku bagabo imikenyero utasanga ahandi byose bya rivaje kandi bijyanye n'igihe tugutegurira kandi ahabera ibirori byawe haba ku manywa ndetse na nijoro tubafitiye amahema n'intebe ndetse n'ibindi bijyana na byo harimo nka gatodo mariage ku bindi bisobanuro uhamagara telefone iri kuri ekara yawe cyangwa ukadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri etaje ya gatatu mu muryango nomero 50 Nolan Shop we decorate your ceremony Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kuri ekara Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba
Gura matero tavu ya huri uchie kurubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 kwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza. Uryama kuri matara ya Rwanda Farm. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Tuguhaye ikaze muri Silverwood Furniture Limited, aho twihariye ibanga mu kubageza ibikoresho bigezweho bituma urugo rwawe rurushaho gusobanuka. Niba ukeneye intebe nziza zisobanutse zo muri salo, ku ibaraza, cyangwa ukaba wifuza utubati tugezweho twatuma salo yawe iba VIP, abiwawe n'abagusura bakarushaho gususuruka, igisubizo ni muri Silverwood Furniture Limited. Tunagufitiye za cuisinier, imashini zimesa n'ibindi bikoresho bigezweho wakenera mu buzima bwa buri munsi. Muri Silverwood Furniture Limited tunagufitiye ibitanda byiza bikoranwe ikoranabuhanga gufasha kuruhuka neza. Niba ubikeneye iwawe cyangwa se muri hoteli yawe, tugane cyangwa uduhamagare tukugeze ibikoresho byiza bisirimutse byose bituruka ku mugabane w'Uburayi. Ni karibu ku maduka yacu wasanga ku Muhima ndetse no ku Kicukiro ku muhanda ugana Sonatube. Gutumikira badutumye mu makuru yacu mu karere ka Ruhango ni mu ntara y'Amajyepfo. Ruhango umurenge wa Byimana basigajwe inyuma n'amateka, bavuga ko amazu batuyemo yenda kuzabagwaho, bagasaba ko hagira igikorwa kugira ngo ubuyobozi bubatabare, dore ko banagaragaza ko banashonje. Baganwa Dina niwe ugiye kutugezaho iyi nkuru ku buryo burambuye. Mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana basigajwe n'amateka, bavuga ko amazu batuyemo arinda kuzabagaho, bagasaba ko bagira igikorwa n'ubuyobozi bw'akarere kabo bakabatabara atarabagwira. Inzozi irashaje urabibona ni za kera. Ubuzima tubaho ni ugukoresha utuntu tw'utubumba nyine ntituguruka, tukabura tukabwirirwa, nta mfashanyo tuzi nk'abandi. Urumva nta waje ngo dukorere umuganda ngo agira ati aka kazi reka tukegwe tukagire. Urareba ahangaha dore kirava nabi, iyo imvura iguye ni ukudaha amazi dore ngasohora njyana hanze. Bigato nushaka winjire murebe rwose ko hameze. Avuga ko kuri ubu ikibagoye kurushaho ari amazi ashaje cyane yenda kubagwira, cyane ngo ko muri iki gihe imvura imeze nabi, bakavuga ko babangamiwe cyane. Mbaye ntako rwose ni uku nimereye. Urumva dore nari narwaye ndapfa ndapfukera. N'utwana twanjye tumwe ntabwo twiga kubera kubura ubushobozi nk'uko nimereye. Mbe zigwa ni ukunyagirwa ni ukwihagararira gutya. Uguhagararika bwe dukubite twangiza tukafata ibintu tukadaha tukaroha hanze, tugafata isuka tugaharura ibyondo tukagira tukaroha hanze kugira ngo tubone nyine aho duhagarara. Nta bundi buzima nubwo tubayemo. Nubwo bagaragaza ikibazo cy'inzu zishaje, banavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'inzara, kandi bakavuga ko ntako batagira ngo batakambire ubuyobozi bw'akarere kabo ndetse n'umurenge, gusa ngo abayobozi bakabigeza kuzabafasha, ubundi ngo bagategereza amaso aguhera mu kirere. Ibyo byose ari kubivuga dore umwana uvuye ku ishuri singo ntabwiriwe. Ubusa urabona hari urabona ducanye urabona bigenze bimeze bite. Indwara narwaye mbura agakoma mbura iki ebabawe byihore ntabigize gutya tukagira utwo tubona nimugoroba tugatubwira twa amafuti ariko ku manywa yose nta kintu dufata. Oya nta byintu mfata n'ingoboka ntayo mfata rwose ntabwo twaye n'indwara yarangiye. Ese banza rumve n'ukuntu mpumeka. Urumva ndi umuntu nta wumeka nk'abandi. Aba baturage batunga agatoki abayobozi kutabageraho, ibituma bakomeza kudindira mu iterambere nk'abandi baturage. Rwose ni ukubeshya pena n'umuyobozi wacu ujye uhagira rwose cyaje namwe muhageze abanyamakuru rwose n'umuyobozi ugiye ukaragira rwose batumeshye rwose rwango ukeye ntabwo tukibona ukeye. Bize kuba tumwe nazo mbaze tuke natwe rero kuba tumeze nk'udusimba ntawe tubona natwe. Urumva kutubwira kugwa hasi abana bacu baranagana nk'umuntu umwana uburuzwa ubutare ne tereke muzi. Dusaba iki meya wacu tse tuba twamubonye twabarira wakajyana kuri karakara ya baba Yesu we cyane heruka kumubona kera byaje mu nama arahanga ubu ntabwo akunda kuza nyine sinzi uko kuguti Musabimana beyata utinza rirenda kumwica. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo ku murongo wa telefone, umunyamakuru wa B+ TV yavuganye n'umunyamabanga w'ishingwabikorwa w'umurenge wa Byimana Mutabazi Patrick, amusubiza muri aya magambo. Bona genda umuntu yaza gusuzuma neza nuko abenshi muri bo bagiye bubakirwa hari nabo twagiye dusanira amazu yabo, ariko ubwo habaye hariho amaka y'abantu baba genda nyuma y'igihe runaka imvura inzu zabo zaragize ibibazo kubera ibihe twaza kongera tukabisuzuma. Ni uko icyo nzi abenshi twagiye tububakira amazu harimo n'abandi bagiye basanirwa.
Ya gahunda zo zigena abanyarwanda bose nabo ntabwo bahejwe birumvikana bitewe n'ikiciro yaba arimo muri bo harimo abasanzwe bahabwa inkunga y'ingoboka ariko harimo n'abakeya bajya bahabwa VUP ndavuga y'amaboko yo gukora mu bikorwa bitandukanye ubwo icyo twasuzuma twareba haramutse hari uwibagiranye nawe akaba yahabwa icyiciro gituma agomeza guhabwa imirimo. Aba baturage bifuza ko wagira igikorwa kuri ubu nabo ngo gahunda za leta bakazigezwaho nk'abandi banyarwanda batishoboye. Iyi ni B+ TV ndabaganwa Dina. Ane abaganwa Dinari ka tugezereho mu mwanya twahariye showbiz na mugenzi wacu Farida Zubeda. Abasore batatu bamijwe icyaha cyo ku rwego rwa mbere rwo kwica umuraperi witwa XXXTentacion Farida Zubeda ka atugezeho ibindi kubijyanye n'inkuru. Neza kerubarizwa mu itsinda rya Mackenzie yasezeranye mu mategeko n'umukunzi we Second Lieutenant David Nsengiyumva bamaze igihe bakundana n'umuhango witabiriwe n'abarimo Ange Kagame ku gicamunsi cyo kuri wa gatatu tariki 22 Werurwe 2023 nibwo Kerry na David basezeraniye mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo. N'umuhango witabiriwe n'inshuti n'abavandimwe ndetse n'imiryango y'aba bombi. Uyu muhango witabiriwe n'abarimo Ange Ingabire Kagame nk'uko byemezwa n'umwe mu bafotozi b'inyarwanda.com wari uriyo hariya, ariko ntabwo itangazamakuru ryari ryemerewe gufata amashusho n'amafoto usibye abahawe uburenganzira. Gusa inyarwanda.com ikomeza ivuga ko yabashije kubona amashusho magufi ya Second Lieutenant David na Kerry ubwo bavaga mu murenge. Mu bitabiriye uyu muhango harimo kandi Miss Naomi wabaye Miss Rwanda 2020 n'abavandimwe barimo Janine Noch ababyeyi babo n'abandi bari hafi y'imiryango yabo. Naho hanze y'u Rwanda twerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri uyu wa mbere itariki 22/2023 nibwo urukiko rwo muri Leta ya Florida rwahamije icyaha abasore batatu barimo Michael Dedrick Williams na Tavon Newsom cyo kwica barashe umuraperi XX Tentation muri Kamena 2018. Amakuru dukesha BBC avuga ko aba basore uko ari batatu bahamijwe ubwicanyi bwo ku rwego rwa mbere ndetse bashobora guhanishwa igifungo cya burundu. Umwaka ushize nibwo hafunzwe Robert Aaron wagize uruhare mu rupfu rw'uyu muraperi aza no gutanga ubuhamya kuri abo bagenzi be batatu. Hanaherewe ku mashusho yafashwe na kamera zo ku muhanda zagaragaje XXX Tentation yibasi we n'abasore babiri bamwambura igikapu cyari kirimo amafaranga bahita bamurasa. Tariki 18/2018 nibwo uyu muraperi yarashwe ku manywa y'ihangu mu mujyi wa Plantation wo muri Leta ya Florida. Ayo ni makuru twari tubafitiye makuru y'imyidagaduro. Njye wagize agahaya makuru ni Farida Zubeda, nanakomeza gushimira ababanye n'amakuru ya B+ nkomeza kubifuriza kugira umugoroba mwiza, nanabararikira gahunda B+ komeza kubagezaho tuzasubire ku munsi w'ejo. Ane Farida Zubeda rekera twerekeze mu makuru avugwa mu karere u Rwanda ruherereyemo muri Republika ya Demokarasi ya Congo. Impunzi z'Abarundi ziri mu nkambi ya Lusenda iri muri Republika ya Demokarasi ya Congo zongeye guhabwa inkunga y'amafaranga yo kugura ibiribwa nyuma y'amezi atatu izo mpunzi zitakamba kuba nta kintu zihabwa. Ibindi kuri inkuru ndetse n'andi makuru yo mu karere Louis Patrick Muhirwa niwe wayadukusanirije. Reka makuru tuyatangiriye kuri iyi nkuru ivuga ko ibyishimo ari byinshi ku mpunzi z'Abarundi ziri mu nkambi ya Rusenda iri muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo zongeye guhabwa inkunga y'amafaranga yo kugura ibifungurwa nyuma y'amezi atandatu izo mpunzi zari zimaze zidahabwa iyo mfashanyo. Ni inkunga yatanzwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa PAMU. Iyo mfashanyo ikaba yavuye ku mafaranga 19,500 ijya ku mafaranga 25,000 y'amanyekongo. Mu nama iri shami rya Loni riheruka kugirana n'impunzi ryavuze ko impamvu amafaranga yari asanzwe atangwa yavuye ku 19,500 akajya ku 25,000 byatewe n'uko idolari rihagaze muri iki gihe muri Congo. Kubera uko gutinda guhabwa amafaranga yo kugura ibiribwa zimwe mu mpunzi zo mu nkambi ya Rusenda na Murongwe zarimo ziyandikisha gutaha mu Burundi kubera inzara.
inkambi ya Rusenda iri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Dukomeje abagize inteko ishinga amategeko muri Uganda batoye umushinga w'itegeko rikumira abaryamana bahuje ibitsina, aho bemeje ko umuntu uzajya agaragarwaho ibyo bikorwa akwiriye kuzajya ahanishwa igihano cy'urupfu. Iki gihano gisimbura icyari cyatanzweho ibitekerezo mbere, aho umuntu ugaragaraho ibikorwa ndengakamere bijyanye n'abaryamana bahuje ibitsina ashobora gufungwa imyaka 10. Ibikorwa ndengakamere by'abaryamana bahuje ibitsina muri icyo gihugu bisobanurwa nk'icyaha cyo kuryamana kw'abahuje ibitsina, aho gikorewe abari hagati y'imyaka 14 cyangwa se arengeje 75, kandi nk'igihe ugikorewe aba ari umuntu ufite ubumuga cyangwa se uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se ufite uburwayi budakira, ari umubyeyi cyangwa se undi muntu ushinzwe kwita ku mwana. Impinduka mu bihano zashyizweho mu rwego rwo kujyanisha n'uyu mushinga w'itegeko n'itegeko rigena ibihano n'ibyaha. Mu gihugu cya Ethiopia, inteko ishinga amategeko yo muri icyo gihugu yakuye abarwanyi ba TPRF bo muri leta ya Tigre ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba ikorera muri iki gihugu. Ni umwanzuro watowe ku bwiganze bw'abagize inteko ishinga amategeko muri icyo gihugu ugereranyije n'abatawushyigikiye. Inteko ishinga amategeko yo muri iki gihugu cya Ethiopia yemeye uwo mwanzuro wo gukura kuri TPRF izina ry'iterabwoba nyuma y'ayo matora. Nyuma y'aho uyu mushinga wemerejwe, Perezida wa Repubulika afite iminsi 60 yo kuba yawemeje cyangwa se akawusubiza inteko kugira ngo uvugururwe. TPRF imaze imyaka 2 ihanganye n'ingabo za Ethiopia, ikaba ikuwe kuri uru rutonde hashingiwe ku myanzuro yafatiwe mu mishyikirano yahuje impande zombi. Muri iyi myanzuro harimo ko TPRF yemeye guhagarika imirwano, kurambika intwaro no kuzishyikiriza leta. Leta nayo yemeye kurinda umutekano w'abo muri Tigre n'imitungo yabo. Reka twerekeze no mu gihugu cya Chad, aho urukiko rwo muri icyo gihugu rwakatiye igihano cyo gufungwa burundu inyeshyamba zirenga 400 zifite aho zihuriye n'urupfu rw'uwahoze ari Perezida Idriss Deby Itno. Ibihano ku bagize umutwe w'inyeshyamba wa FACT byatanzwe n'urugereko rw'inshinjabyaha rwihariye rw'urukiko rw'ubujurire rwa Njame. Ibiro ntaramakuru bya Chad bivuga ko mu baregwaga 444, 24 gusa aribo bagizwe abere. Mahama Ali Mahad n'abandi bareganwaga bakatiwe igifungo cya burundu bazira iterabwoba, ubucancuro, gushyira mu kaga ubuzima bw'umukuru w'igihugu no kwinjiza abana bato mu gisirikare. Uru rubanza rwafunguwe mu kwezi gushize mu murwa mukuru wa Chad, N'Djamena. Deby yapfiriye ku rugamba mu majyaruguru y'umurwa mukuru, aho yari yagiye gusura ingabo zirwana n'inyeshyamba. Nyuma y'urupfu hashyizweho akanama ka gisirikare. Mahamat Idriss Deby Itno kagombaga kuyobora igihugu mu gihe cy'amezi 18 y'inzibacyuho, nyuma kagaha ubutegetsi guverinoma yatowe mu kwakira gushize, ariko icyo gihe ntarengwa nticyubahirijwe. Ni mu gihe igisirikare cyo muri iki gihugu cyongereye igihe cy'inzibacyuho ho imyaka 2 iri imbere y'amatora. Ryajuru rya 7 abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kibonezamvugo kiboneye h'ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose. Wari uzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvege ahitwa Luxury Garden Palace? Usibye kuba horoshye kugera, hakaba hafite parking n'ubusitani byagutse, ni heza bihebuje ku bw'imiterere, imyubakire n'imitegurire yaho biberanye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe, harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose. Si ibyo gusa kandi, kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo, amapartement na maison de passage, tutibagiwe sauna na massage, byose bikugabanyiriza stress. Waduhamagara kuri 0780 843 787, ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace. Murakaza neza. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda Masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye, zaba zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo 5 byahize ibindi
Burundi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe kumuguno wayo niba handitseho KFL magodoro Dodoma. Ntabwo ari ibintu bikiri ibanga ko ari we wese uyu munsi kwiga amasomo rusange mu Rwanda ukarangiza kwiga imyaka waba warize yose ntabwo bigitanga icyizere cyo kubona umurimo. Uyu munsi mu mwaka umwe kaminuza y'u Rwanda ishobora guha impamya bumenya abanyeshuri barenga 2007 ariko nibangahe babona akazi mu byo bize imyaka iri hejuru y'itatu. Nyamara ubu wasanga hari abantu bigisha umwuga wiga amezi atandatu ugahita uhinduka umukoresha. Nibyo hari ishuri ryitwa ECT Electronic and Computer Technology rikorera mu mujyi wa Kigali Nyabugogo mu nzu cy'amashyirahamwe izwi nk'inkunda mahoro. Aba bigisha abantu gukanika mudasobwa, amateleviziyo, amatelefone, amaradiyo, gukora amashanyarazi, gukora za kamera no kuzihuza na mudasobwa ku buryo ibyo kamera ifata nyirayo abireba kokanya. Dore uko bigenda. Hari inzira imwe yonyine yo kumenya byoroshye gukanika mudasobwa, televiziyo, radio, telefone cyangwa se gukora amashanyarazi. Ni ugufata telefone yawe ugahamagara 087 883 3355 cyangwa se ukandika email kuri tekeric007@gmail.com. Ubaye warize elektronike banagufasha kwimenyereza uwo mwuga. Aba banakanika ibikoresho byose by'ikoranabuhanga byangiritse. Uhise utekereza ko ECT ari ishuri rishobora kubaka ejo hazaza ha benshi? Nanjye nuko. Koko rwose buryo bwiza bw'umugore ni imisatsi. Icyo nicyo bita kwiyitaho rero sasa. Ngiyo rero Oxygen Salon igisobanuro cy'ubwiza. Nitwe tuza ku isonga mu gusokoza modeli zose. Dukora derede z'ubwoko bwose, kudefiriza, gushyira vitamine mu musatsi ndetse n'ibindi bigufasha gusigasira umusatsi wawe. Ukabungabunga ubwiza bwawe. Kubijyanye na manicure na pedicure turayoboye. Dukora makeup z'ubwoko bwose kandi ku buryo bwa gihanga butamenyerewe mu Rwanda. Dusanje mu nyubako ya downtown muri etage ya kabiri ku muryango wa F2 nimero 36. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Oxygen Salon, igisobanuro cy'ubwiza. Orange Electronics and Computer Limited. Ya mangazini mu mujyi wa Kigali azwi ibikoresho bya technology zira pirate. Kurire mudasobwa zimwe zidatetereza abazikoresha. Imprimante na photocopieuse, frigo na cuisinière bikomeye. Orange mwashinye kandi yasanze icyubahiro cyanyu gikwiye kandi kanyuzo maze yibaruka Top Furniture Market. Aha ni harasirimu bagurira za ntebe z'akataraboneka zo mu ruganiriro, izo mu biro, izo mu busitani no kuri piscine. Iyo uguze tugutwaza tukaguha garanti y'umwaka wose kuko twizeye ubutajorwa bw'ibikoresho bya Orange Electronics and Computer Limited. Imbere y'isoko rishya rya Nyarugenge iruhande rwa Feu Rouge cyangwa se usimbukire ku Kicukiro ni ku cyapa cya mbere cya taxi uva Sonatube werekeza Rwandex. Wanahamagara kuri 0738 53 3992. Yo gutumikira baba badutumye makuru shya B Plus TV. Turakomeje n'amakuru avugwa hanze y'umugabane wa Afurika, hanze y'umugabane wa Afurika mu Bwongereza. Boris Johnson wahoze ari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza yemeye ko yabeshye abadepite ku bijyanye n'iyubahirizwa ry'amabwiriza ya COVID-19. Niyo nkuru Patrick, niyo nkuru Marie Paul aratugezaho iyi nkuru ndetse n'andi yose avugwa hanze y'umugabane wa Afurika. Boris Johnson yahoze ari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza yemeye ko yabeshye abadepite ku bijyanye n'iyubahirizwa ry'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 mu gihe ari mu nyubako atuyemo nakoreramo izwi nka Drowning Street, aho nyuma y'uko bigaragaye ko hari ibirori yagiye yitabira mu gihe igihugu cyari muri guma mu rugo mu rwego rwo kwirinda ubwandu bwa COVID-19. Byaje gusakara mu baturage. Boris avuga ko abantu bamwibeshyeho amashusho babonye arimo babaga bari mu kazi mbere yo kwitabira inteko ku bibazo birimo no kwibeshya ko hatanyuranyije n'amabwiriza ya COVID-19 kandi yarabikoze. Boris yemeye ko yabeshye icyo gihe kugira ngo buke kabiri, aho uyu Boris Johnson yeguye muri Nyakanga umwaka ushize nyuma y'ibibazo byinshi birimo n'imyitwarire byatumye mu ishyaka rye havuka umwuka mubi. Inteko iri gukora iperereza kuri Boris ku myitwarire mu gihe cya COVID-19 ubwo yari minisitiri w'intebe, bikaba bivugwa ko biramutse bimuhamye yahagarikwa no mu nteko ahasanzwe ari umudepite.
Naho umugambi w'amahoro w'Ubushinwa kuri Ukraine ushobora gukoreshwa nk'ibanze mu kurangiza intambara nk'uko Perezida Vladimir Putin yabitangaje. Gusa Putin we avuga ko uwo mugambi ushobora kuba ari uko gusa uburengerazuba na Kiev byaba byiteguye. Putin yahuye na Perezida Xi Jinping w'Ubushinwa kuwa kabiri Moscow ngo baganire kuri iyi ntambara hamwe n'umubano w'ibihugu byombi. Gusa Ukraine yo isubiramo ko Burusiya bugomba kuva ku butaka bwayo mbere kujya mu biganiro, aho ku wa mbere Antony Blinken ushinzwe ububanyi n'amahanga bwa Amerika yavuze ko gusaba guhagarika imirwano y'Uburusiya butaravaho bwafashe byaba ari ugushyigikira ibitero Uburusiya bwakoze. Uruzinduko rero rwaje nyuma y'iminsi urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rusohoye inyandiko zo guta muri yombi Perezida Putin kubera ibirego by'ibyaha by'intambara, aho uru ruzinduko rwabaye mu gihe Minisitiri w'Intebe w'Ubuyapani bitunguranye nawe yahise asura Kiev. Abaho umutegetsi wa mbere w'Ubuyapani usuye igihugu kiri mu ntambara kuva mu ntambara ya kabiri y'isi. Naho raporo y'umuryango w'abibumbye yaburiye ko hari gututumba amakuba ku isi y'ubuke bw'amazi, kandi ko igihe icyo cyose hashobora kubaho ibyago by'ubuke bw'amazi bitewe no kuyakoresha mu buryo burenze urugero no kubera imihindagurikire y'ikirere. Iyi raporo ivuga ko isi irimo kugenda buhumyi mu nzira iteje ibyago yo kuyakoresha bunyamaswa birengeje urugero n'iterambere rirenze urugero. Iyi raporo yatangajwe ku munsi w'ejo mbere y'uko haba inama ya mbere ikomeye ya ONU yiga ku mazi ibayeho kuva mu mwaka w'1977, aho intumwa zibarirwa mu bihumbi ziza kwitabira iyi inama y'iminsi itatu iri kubera i New York, aho yatangiye kuri wa gatatu ku munsi mpuzamahanga wahariwe kuzirikana ku mazi ku isi yose. Iyi raporo yatangajwe n'ishami rya ONU ryita ku mazi hamwe n'ishami rya ONU ryita ku burezi n'ubumenyi n'umuco, iburira ko ubuke bw'amazi burimo guhinduka ibiza. Cyane niyo nkuru Mari Polo, amakuru yacu rero tugana ku musozo. Reka tubabwire ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu gihugu cya Benin, aho yari iri gushaka itike yo kuzitabira amarushanwa y'igikombe cy'Afurika ateganijwe kubera muri Cote d'Ivoire. Uyu mukino wahuzaga u Rwanda na Benin urangiye amakipe yombi anganya igitego kimwe kuri kimwe. Nyamara ni umukino u Rwanda rwabanje kubona igitego ku munota wa 13 gitsinzwe na Mugisha Gilbert, naho ikipe ya Benin iza kwishyura iki gitego gitsinzwe na Muni ku munota 82. Hagati aho ngaho ari ku Rwanda rwo rukaba rwari rwabonye ikarita itukura. Amakuru yacu rero ni ahangaha tuyasoreje, ariko kuwo tutatangiranye nabo reka tubibutse zimwe mu ngingo amakuru yacu yibanzeho. Twabwiye ko Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda abadepite bo mu Rwanda hari abari gusaba ko ikiruhuko cy'umugore wabyaye gikurwa ku mezi 10 gikurwa ku byumweru 12 kikagera ku mezi 6, ni mu gihe umugabo nawe wagize umugore wabyaye cyangwa se wabyaye yahabwaga ikiruhuko cy'iminsi 4. Ariko abadepite bari kwifuza ko yagihabwa ikiruhuko kingana n'ukwezi. Mu makuru havugwa mu karere, twabwiye ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo impunzi z'Abarundi ziri mu nkambi ya Rusenderi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zongeye guhabwa inkunga y'amafaranga yo kugura ibiribwa nyuma y'amezi 3 izo mpunzi zari zimaze zidahabwa imfashanyo. Hanze y'umugabane wa Afurika, mu gihugu cy'Ubwongereza, Boris Johnson wahoze ari minisitiri w'intebe w'igihugu cy'Ubwongereza yemeye ko yabeshye abadepite ku bijyanye n'iyubahirizwa ryo kwirinda amabwiriza ya COVID-19 ubwo yari akiri ku mwanya w'ubuyobozi bw'iki gihugu. Reka rero nshimire buri wese wagize uruhare muri aya makuru. Nshimire bagenzi banjye bose, nshimire Irakoze Pasi wamfashije ku buhanga bw'ibyuma njye muri studio ya B+ TV, nari Manirari Jacques mbararikire gukomeza kunogerwa n'ibindi biganiro B+ TV ibagezaho mu mwanya ku isaha isambere n'igice. Ni amakuru ku buryo burambuye mu gisata cya siporo ujye kugezwaho na mugenzi wacu Karera Kayura. Amakuru ku buryo burambuye mu Kinyarwanda nahejo ku isaha y'isamoya igice. Mugire umugora mwiza, Imana ibarinde.